ateye ubwoba ariko ntabwo bivuze ko azategeka ubuziraherezo. No, he's not a motor. No muntu nawe arabizi. So therefore nka FPR jewe nka Mugabe, the better way to secure to have a change and continuation nuko asubira akora ibyo agomba gukora mu gihe yihaye, cyungu barimo n'ikindi yakwiha, igihe cyagera agasubira muri FPR akayiyobora, akayikerekezo uburyo ari utanga FPR ikomeza gutanga umukandida nkuko CCM ibikora. Kuko amashyaka yanze gukora ibyo bintu, revolutionary parties zanze gukora ibyo bintu, zagiye zirangirana n'uwo mukuru wayo. Uravuga uti mu bintu FPR ikwiye gutekereza ku bijyanye n'uburi habaho transition igomba kuzaba guhererekanya ubutegetsi na president agomba kubyumva rwose. Nawe nekereza ko bitekereza, nekereza ko bitekereza, hanyuma iyo kandi nekereza ko akunda iki gihugu gute niba amatora aba, kuko aho habere twagiye tuvuga bagendaga bitoza batora umuntu n'ikijuju, bivuga ngo bijyanze bikunze utorwa yabaga hari. None niba FPR nikubwira yuko mu Rwanda haba amatora rusange, general election, urumva aba FPR igatsinda, transition ntabwo ari amatora. Oya, transition ushyiraho arrangement ukavuga uti byakwanga byakunda sizarenze izimanda, bikaba clear, ukirinda gushyira abantu mu bunuzi. Mayani magambo nkurikije ibyo uvuze, perezida hindutse ariko akaba wo mu ishyaka ryari ku butegetsi ni transition nta kibazo. Ubu CCM ni bikora se ngira ngo kuva ku bwa Nyerere CCM nayo ni ishyaka ryakomeje kuba dominant. Ekuse giye ku giti cyanjye nemera Kagame nk'umutegetsi ushoboye ikintu mwemera ibintu bitatu bikomeye. He's not a racist. Urumva ntabwo ari umuresist, ntabwo ajya muri politiki y'amacakubiri. Kuvuga ngo ngo uyu n'umututsi mwene wacu ndagukunze, ntabwo ari gutya ateye. Ibyo kandi mbibona mu bikorwa bye, ngo ariya n'umuhutu ngo simwizeye. Icyo waba uri cyo cyose murakorana kuri za ngero watanze za Gahima. Umuntu yanongeraho minisitiri w'ingabo yahoze muri Exfari n'ubundi tukongeraho minisitiri w'ingabo uriho ngubu yahoze muri Exfari Murasira. Yego, batataye uriya mugabo n'umuhanga, nakoranye nawe. Uriya mugabo n'umuhanga cyane, ariko Murasira bamunenga ikindi ariko n'umuhanga. So hari n'izindi ngero nyinshi zitandukanye muri guverinoma, prime minister na guverinoma ntabwo uko yirukana uyu niko yirukana n'uyu, uko abana n'uyu niko abana n'uyu. Baravuze kimwe, he's not a racist. He's not a racist. Icya kabiri, akora ibyo ashoboye byose kugira ngo service zigere ku banyarwanda. Service leta igomba abanyarwanda azikore. Number 3, he has a control over his system. System ye y'ubutegetsi nta muntu ukomeye kumurusha. Afite authority yo kudisciplininga umuntu wo hasi nuko ya disciplininga prime minister cyangwa se undi mu ishyaka rye riri ku murongo. Mu yandi magambo wemera yuko agomba kuguma? Ntabwo ari gutyo, nawe uracyari umwana, uracyari ibintu bitoya. So jewe he's a good leader, ariko ntabwo avuga ngo azakomeza ategeka iteka ryose. Ikindi by the way, azi kurwanya abanzi. Atugo he's genius. Azi kurwanya abanzi be, naho waba uri munsi y'ubu yaragushaka akakugeraho. Niwe cyangwa ni system ye?
niwe systeme se n'indi uyiburizingeramo oxygen ateye ubwoba ariko ntabwo bivuze ko azategeka ubuziraherezo no he's not a moto ni umuntu nawe arabizi so therefore nka FPR kugira ngo bigeze kuzana ikintu cyiza ndumva ibiganiro bya nuza bikiza ibiganiro bya transition avuga ngo barebe ikintu yatanze assignment ngo barebe change ariko barebe na continuation abitekerezeho so ngira ngo abihereza abatekinisiye not abatekinisiye gusa aba architect bo muri FPR bakuru kugira ngo babyigeho n'ibiki batanga na raporo n'ibiki ari naho haturutse gahunda yo kumusaba yuko akomeza ariko the better way jewe nka Mugabe the better way to secure to have a change and continuation nuko asubira akora ibyo agomba gukora mu gihe yihaye icyo ubu ngubu arimo n'ikindi yakwiha igihe cyagera agasubira muri FPR akayiyobora akayikerekezo uburyo ari gutanga FPR ikomeza gutanga umukandida nk'uko CCM ibikora kuko amashyaka yanze gukora ibyo bintu revolutionary parties zanze gukora ibyo bintu zagiye zirangirana n'uwo mukuru wayo ndagurugero kano yarageranye na Rapumoyo iyo Mandela atava ku butegetsi akagwa ku butegetsi ANC yari irangiye yo muri Afrika y'Epfo ANC yari irangiye UPC ya Uganda yarangeranye na Obote ibisigaye birangwa n'umuhungu Obote ugerageza kwizura ariko byaranze ene revolutionary party itemera kubyara ngo iyo muri yo yemere change igira ikibazo muri make change y'umukandida itanga iyo ikomeje gutanga umukandida umwe uwo mukandida arangirana nayo naryo rizongera kugera ku butegetsi no muri Ghana nicyo cyabaye no muri Mozambique ni ibintu dufite ingero nyinshi ntabwo duhera mu gihugu kimwe gusa ngo ari cyo dushaka kuvuga so therefore niwe ubwe nka perezida si ngombwa ko ategura umuntu ariko agategura roadmap akabwira abantu be muri FPR ati sizarenze iki gihe murebe ukuntu tubigenza ariko jewe mwanjye nka Paul Kagame sizarenze iki gihe so tube dushaka uko tuzabigenza ntekereza ko babirimo bariya basaza ba Tito bagasamagera werarisi ntekereza ko babitekereza niba batabitekereza hari ikibazo ntekereza ko babitekereza nibuka muri za 2016 mbere y'amatora nawe ubwo yajyaga avuga ati umugore n'abana barankeneye kuruhuka nkeneye challenging abereka ko nawe ubwe sinabyo gusa kuri we ngo abana baramukeneye nawe arashaka kwikorera ibindi n'uru Rwanda turamukeneye mu bundi buryo mwani magambo uravuga uti he's a good export he's a good export tushobora kumwohereza mu bindi bihugu bigifite amakimbirane kugira ngo abahuze he holds a name of Rwanda kuri we yikoreye izina ryiza ry'u Rwanda mu byo yakoze yahaye isura nziza u Rwanda kandi n'ibikorwa bye biramuvugira therefore icyo cyubahiro aragifite muri Afrika kugenda his our product ni produit y'u Rwanda ku mahanga ushobora kureba abazungu akababwira icyo atekereza atarya iminwa aho bategetse ntabwo twe tubagira mu Rwanda umwe yabwiraga Mitterrand ngo nise undi aho ngaho ari mugaragu wa classe no
umuntu ushobora kubwira umuzungu akamubwira go to hell bagakorana akanga ibintu akabihagararaho akabihagararaho kugeza umuzungu yemeye ati nibyo bakabana neza bubahanye. That is our product. That's a homemade product. Your product turayikeneye nava no ku butegetsi azaba ari our export product. Ejo bundi nari nsoma inyandiko ivuga uburyo wari perezida wa Zaire Mobutu yigeze mu gihe cy'urugamba rurimbanyije yigeze kumubwira ati ushaka amafaranga angahe, abwira Kagame ushaka amafaranga angahe nyagushye wimerere neza ariko ibintu bivemo. Habyarimana umuha amahoro umureke, aravuga ati ntabwo bishoboka. Ariko urumva ikibazo kiriya kibazo ntabwo cyari ikibazo cy'amafaranga. Ikibazo cyatumye RPF picking guns. Natwe turi abana twese tukajya muri iyo movement. It was not about money. Oh yeah, it was about igihugu. Dukeneye igihugu. Ahubwo uzi kuba nta gihugu ugira, uzi kuba abagande bagutuka ngo ugwe. Ndandeba abagande bavuga ngo ibintu byinshi cyane ngo byiza badukore, ariko nibyo bikibagirwa bimwe na ziriya nyuro zindi. Usibye ko ni abantu beza cyane, Imana ibaha amahoro n'umugisha. Bakubwira Rwemata, Rwakatusi, Rwakanyarwanda, wowe wa Kanyarwanda we iki ese kukimuda nose tuzabacumbikira tugeze ryari? Wari wabona abantu badasubira iwabo, none se ko mwahunze nimwahunze intambara, igihugu cyanyu kiracyarimo intambara, ese mwataye? Iyo nkeke yose no kwiga ukabanza guhindura amazina, witwa Mutaganzwa akitwa Mugabe, witwa Kabarebe, ibintu byinshi cyane. Arazi umuntu akavuga umuyobozi wanyu bayoboye ngo urashaka amafaranga ngaho, ibyo bintu Habyarimana umuha amahoro. It's not about money, it's about the country. Ikindi, he's not, I don't think he's a corruptible person. Kagame ntabwo ari ruswa. Uzaramutse ari ruswa, ubu n'umuroraje wo ku muhanda traffic police abayifata. Simvuga ko nta abantu muri leta barya ruswa, sibyo navuze. Hasi navuze yuko nta ruswa ihari mu Rwanda, nabyo navuze. Ariko ruswa iri mu Rwanda ntabwo iri democratic. It's not a policy. It's not a policy rwose. Ni intege nke za muntu. Ntabwo ubona iri muri system ngo the system is corrupt. Oya, ntabwo irageza. Ariko ifite ibindi bibazo nari bukopeze opposition. Kuko bayirwanya ifite ibindi bibazo kandi bikomeye. Nashobora gukopeza opposition ariko bihari batanareba batanazi nibyo bahangana nabyo ntabwo bajya bivuga. So Robert Mugabe ngira ngo bisoza ikiganiro, wagira icyo ubwira leta FPR bari ku butegetsi ukagira n'icyo kwiyo ngingo twavuga ya transition mu mahoro, ariko ukagira n'icyo ubwira opposition, kuko ushaka ko wabivuze ejo yaba starting point ya opposition yo kugira ibindi bintu ivuga. Opposition ikintu cyambere kanangiye kuri government bari mu murongo mwiza, ariko they should be more tolerant and more accommodative. Mu Kinyarwanda ibyo mani magambo boroherane cyangwa se nujyana mu Kinyarwanda ndayoberayo n'ibitekerezo simbivuge vuba bifata igihe kirekire. Ubwo ni wowe uzi mwazakora voice overs, sinzi icyo muzakora. One, this government needs to be tolerant, adaptive to change. Ndataga mu rugero iki kinyejana turimo cya 21 ni race social media, hari abantu benshi cyane bavuga ibitekerezo bigize, ariko therefore bisaba kubyumva no kubyakira na bimwe kubyignoring. Umuntu yakoze nk'ubugewe ngeze mu myaka utagishobora kunuka ngo ndikigorye ngo ndakare ko mbere twabaga twabirwanira
ngo umbwire ngo ndimbwa ngo ndagiye kurwana ko kwanutse ngo ndimbwa kuko ndabizi neza ubu ngo imyaka mfite ndabizi neza ko narimbwa so ngiye kurwana ahubwo ntaba ngaragaza ko mfite mu bubuga so banyuriye numva ndarakaye ubu nsigaye nkoresha ibitekerezo cyane no guca bugufi no kwitonda no guca bugufi nta nubwo imirwano yishoboye cyane ariko ikintu cya mbere government should be more tolerant and more adaptive to new ideas cyane cyane ni politics and ikindi government needs to understand that there is a reason why the idea of democracy should be emphasized. And democracy is among its pillars. Yego, ariko urumva pillars za FPR harimo demokarasi, inkingi ya demokarasi. Ariko iyo nkingi niyubakwe kandi demokarasi yo kugaragara gusa amatora. Igaragare no mu migirire indangagaciro za demokarasi. Zo kuvuga ibyo utekereza, kwishyura ukizana, more freedom, more liberty. Hari ishyaka njyagirira ishyari kubera izina ryaryo gusa. Peri. Buriya peri numva nayakarira yazina. Parti liberale. Liberal party. Kuko jewe ndi umuriberale. Ariko peri sizi ko nayikwirwaho. It is too conservative. By the way, hari umuyobozi waryo ninde aho gizeho gatoya ngira ngo ngubu ni Donatira biruta ntabwo ari ukiyoboye pere oya biruta rwa PSD Donatira wari speaker wa parliament nuva afite amatsiko kuzumva neza peri kuntu peri yari mu buriya bahunze yiteruye amafaranga mitari nawe umuyobozi muri peri buriya yari n'umugabo mwiza ari inshuti yacu cyane bari n'ubwo gusuza aba peri ariko peri ntabwo peri igomba kwimijira bifu naho ikindi kintu cy'ingenzi tukareba yuko i government igomba kureba sustainability of the system itself. It should be subjected to change and change of attitude. Kuko hari urubyiruko rwinshi abasaza twari dufite imbunda tuza turwana iyo ideology n'imibereho twabayeho n'iyabana dufite urubyiruko ubu ngubu iratandukana. So they need to see kandi biragoye cyane gufata umwana warereye mu Rwanda uri usubscribinga no ku gitekerezo cya FPR ibitekerezo bya FPR inkotanyi ukamwohereza Harvard kwiga akajya muri liberal democracy ya Amerika akagaruka asigara atakiri compatible. Now reka nge vuba kuri opposition. Opposition ndabakunda ariko muve mu bintu bya nyakatsi, muve mu myumvire ya nyakatsi no kuryana Imana ibamahoro bihore.